Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi rero tugiye gukomeza kuganira ariko tunasenga kuko iki kiganiro ntabwo ari ikiganiro cy'abapfapfa ahubwo ni ikiganiro cy'abagenzi bagana mu ijuru. Turi mu gihe rero cyo kuganira ku mubyeyi wacu Bikira Mariya. Uyu munsi tukaba tugeze ku ibukiro rya mbere mu mibukiro y'ishavu. Ni ukuvuga ngo twarangije ayo kwishima, ay'urumuri turayarangije, hanyuma tugeze ku ibukiro rya mbere mu mibukiro y'ishavu. Tukaba tuyazirikana rero twumva ibisobanuro Bikira Mariya yaduhaye icyo gihe ubwo twasengaga. Aratubwira ati rero bana banjye, sinshaka ko mujya muvuga rozari muyiririmba nk'abapagani batazi icyo bavuga, ahubwo ndashaka ko muzajya muyivuga ariko munayizirikana. Ubwo rero kugira ngo dufashe kuyizirikana, yadusobanuriye ibisobanuro bikomeye cyane biri muri buri ibukiro, bikomeye cyane. Ibyo rero njyewe natanga n'ubuhamya ko byatumye ndushaho gukunda rozari, n'ubundi narayikundaga ariko nkagera ahantu nkumva inteye ubute. Ariko amaze kudusobanura numvise inema turonka, numvise uburyo rwose muri rozari tugirira isi yose akamaro, ndavuga nti yewe iyi rozari tugomba kujya tuyivuga kenshi ahubwo. Ubwo rero uyu munsi ngiye kukubwira ibisobanuro twahawe mu ibukiro rya mbere mu mibukiro y'ishavu. Iri ibukiro rero rikaba rivuga ngo Yezu Kristo asambira mu murima wa Getsemani, dusabe inema yo kwanga ibyaha. Ubwo rero ayo ni amagambo ari mu ivanjili yanditswe na Mutagatifu Luka umutwe wa 22 uhereye ku murongo wa 39 kugera ku wa 53. Urasoma uburyo byagenze. Hanyuma iyibukiro rya mbere mu mibukiro y'ishavu tumaze kurivugaho, Nyagasani Yezu aravuga ati Bikira Mariya ni wabidusobanura, ariko na Nyagasani Yesu aratubwira mukabiririmba mubiririmba gutyo, ariko nkabona ko mudasobanukiwe n'ibyo muririmba. Mu murima w'imizeti ni ibyago byabanje, kuko Yezu yagize agahinda kenshi kandi karimo nishavu, kuko yabonaga ko isi n'ijuru byose bigiye kumwitarura maze agasigara wenyine mu cyeragati. Yezu yeretswe ko na data bari isi irahitirimbuka, maze arasenga aravuga ati dawe ntibibe uko nshaka ahubwo uko wowe ushaka, gukora ugushaka kwa data. Nibyo koko umukristo akwiye gusenga asaba Imana gukora ugushaka kwayo, ntako nikore ugushaka kwe. Igihe kinini iyo musenga musaba Imana gukora ugushaka kwanyu, niyo mpamvu mujya mugirana ibibazo n'Imana kuko ikora ugushaka kwayo. Yezu asenga yari umuntu kandi yeretswe ibigiye kumubaho byose, kuko byari bimeze nka filime iri imbere ye, maze abirebye agira ubwoba agahinda, ahinda umushyitsi maze agira ibyuya by'amaraso. Nuko arasenga aravuga ati dawe niba bishoboka iyi nkongoro ishe kure, ariko Imana imwereka uko n'isengesho rya muntu riba ryuzuye ibyifuzo ndetse n'ubutwari buke, riba ryuzuyemo kwikunda n'intege nkeya. Arigarura rero aravuga ati nibiba uko nshaka biba uko wowe ushaka. Igihe musenga rero mujye mwigarura kugira ngo mwe gusaba ibidakwiriye. Ibyo ngibyo rero natwe bijya bitubaho iyo dusenga, usanga tubwira Imana ngo kora ugushaka kwacu. Mana ndashaka ko umwana wanjye akira, Mana ndashaka ko njya kwiga, Mana ndashaka. Nuko dusenga tubwira Imana, ariko Imana ikavuga iti ibyo ngibyo ntabwo ari byo bikwiriye, ahubwo mwebwe mukwiriye gusenga musaba ko Imana ikura ugushaka kwayo, kuko ugushaka kw'Imana kuratunganye, ugushaka kw'Imana ni kwiza, kandi iyo irareba ikavuga ngo ibi ni byo bikwiriye, ikaduha rero ibijyanye n'ugushaka kwayo.
mu murima w'imizeti habereye ibikomeye tumenyereye ko mu nzira y'umusaraba ibyo ngibyo tubizirikana ya nzira y'umusaraba ujye uvuga ukayivuga uyizirikana kuko nayo igusobanuriye ikugiriye umurima w'imizeti aho ngaho rero Yezu yahajyanywe n'inyota ikomeye yo gusenga kuko Imana yohereje umumarayika wayo amutumwaho aramubwira ati igihe kirageze kugira ngo ya nzira y'ubucungurwe igere ku musozo burya rero urugendo rwa mwene muntu rwose rugira igihe rukarangira ubwo rero marayika yamusobanuye ko igihe cyo ku musozo kigeze maze muri we yumva ko akeneye gusenga kugira ngo ahishurirwe iby'iyo nzira atarazi aho izatangira naho izarangirira igihe cyarageze rero Imana imutumaho umumarayika ko ya nzira igiye kugera ku musozo ntiyigeze asobanukirwa uko biri bugende we yahagurutse ajya gusenga kugira ngo Imana imwereke ikuzo ryayo kuko yarazi ko mu gusenga Imana imuhishurira byose kandi koko ntacyo Yezu yigeze asaba data ngo atakimuha ariko ahangaha data yamubwiye ati icyo nshaka nicyo ndi bukore ni ukuvuga ngo ubundi Yezu yarasabaga yageze kwa Lazaro arasaba Imana izura Lazaro mbese uko yasengaga Yezu yahabwaga icyo yasabaga cyose ariko kuri iyi ntambwe igihe asambiraga mu murima wa Getsemani ntabwo yahawe icyo asabye ibyo natwe rero bitwereke yuko mu gusenga tuzajya twihanganira kwakira ugushaka kw'Imana Yezu yarasabye ati iyi nkongoro ishe kure ariko abona ntago byakunda ahubwo arigarura no kuvuga ngo si Imana yigaruye ngo imuhe iko iyi muca kure ahubwo ni Yezu wigaruye aravuga ati ntabwo naje gukora ugushaka kwanjye ngo naje gukora ugushaka kwawe dawe dukomeze rero dusome muri ahageze rero asenga yabonye akaga abona ibikoresho by'ubwicanyi abona bamutanyagurizaho imyenda abona bamwisha urubozo aravuga ati se mana uriya yabarije ariko aza gusanga ko ari we maze agira ibyuya bikomeye aratutubikana ku buryo bukomeye inyota yo gusenga yayitewe n'uko yari amaze guhishurirwa imwerekeyeho nawe rero iyo Imana ikubwiye ibyawe ugomba gusenga kugira ngo utagwa mu gishuko cyo kubihakana cyangwa kubirwanya gusenga ni ukwiyegereza Imana nubwo Yezu yagiye mu murima w'imizeti ari kumwe n'abigishwa be ariko bose baramuteranye barasinzira icyo rero akaba ari ikimenyetso cyuko nta muntu n'umwe uzamuherekeza muri iyo nzira y'ubucungurwe maze arababwira ati nimube maso kandi musenge kugira ngo mutaza kugwa mu bishuko yashakaga kubabwira yuko umwanzi yigabije isi kandi yigabije abe kugira ngo abasubize inyuma hanyuma rero ngo tukaba twumva yuko mu nama Yesu atugira mube maso kandi musenge tuzasanga ko iyi si tuzayineshesha iki isengesho nakubwiye ko nzagusobanurira aho ngaho wakwibaza uti umubyeyi w'Imana Bikira Mariya yari ari hehe ndakubwiraho narindi nari kumwe nawe ibyabaga byose narabirebaga erega iyo nza kwandika abana banjye nari kwandika byinshi nari kwandika ibiri ukuri kw'imvaho kuko nari mpibereye ntabwo ari ukuvuga ko ibyo usoma ari ibinyoma ariko ibyinshi bibaye nk'amarenga kuko ababyanditse nabo bageze aho bagahunga bakagira ubwoba nyamara rero ibyanditswe byose byandikiwe kugira ngo uhugurwe kandi ujijuke wakira ibyo ufite kuko ari byo byakugenewe mu murima w'imizeti aho nari kumwe n'abigishwa be ariko ntibakomera
igiye basiziriye nge nabaye maso kandi igiye igiye yabwiraga Petero ati nawe byakunaniye kuba maso hamwe nanjye nahise muhagarara imbere maze ndamwiyereka abona ko byibura nubwo abana b'abantu bacitse intege hari umubyeyi w'abantu wihanganye nuko arababwira ati noneho nimusenge nimusinzire ariko icyo gihe yashoboraga gufatwa n'uburakari akavuga ati nta byanyu ariko nyamara yarabababariye kandi arabihanganira kuko yarabonye ko hari umubyeyi w'abantu wakomeje kuba maso Mitahora Maria imakajo mubyara ayima mama Maria ingoma ya Kristo rero ni ingoma idahora iyiza guhora tuba twarashize iyo Kristo aza kurakazwa nibyo dukora tuba twararangiye ariko yimakaje mama we mubyara nyene kugira ngo tubabarirwe ibicumuro kandi ajya turebera iteka mu maso y'uwo mubyeyi mu butabazi bw'uwo mubyeyi maze atubabarire ye byabaye ikimenyetso cy'uko mu bucungurwe nta gusinzira kuzabamo ahubwo hazabamo gusenga cyane Mu by'ukuri inzira y'ubucungurwe yageze ku musozo kubera isengesho. Nawe nusenga uzabona imbaraga zo kwihanganira ibigeragezo. Mu bigeragezo rero mugira imbaraga zo mwijuru, muhabwa imbaraga zo mwijuru. Izo mbaraga zikava mu isengesho. Nakubwiye kuva kera ko ugomba gusenga bikakunanira. Igi Imana izaba irimo kukwereka ibigutera ubwoba aho ngaho ntabwo uzabasha gusenga musenge igihe n'imbura gihe iyo ni inama Bikira Mariya atugira aho ngaho rero yashatse kutubwira yuko buriya hari igihe Imana itubwira ngo musenge bikatunanira akatubwira ati rero igihe ibintu bizaba byakomeye ntabwo aribwo muzabasha gusenga abana banjye ahubwo musenge n'ubu ngubu yangiriye inama kandi narayikoze yigeze kumbwira gusenga isengesho ryo kubitsa mu ijuru nuko wafata amafaranga ukajyana kuri konte atari ukugira ngo ukore mouvement de konte gusa ahubwo ushaka kugira ngo amafaranga agumeho igihe cyera uzayakenera uzasanga ayo mafaranga ahari ubwo rero amafaranga yo amasengesho cyangwa se amafaranga yo kubitsa nayo agomba kubaho n'amasengesho rero tubitsa mu ijuru arahaba aya masengesho rero tubitsa mu ijuru ntariya tuvuga tutari gusaba tutari kusengera ikintu runaka oya ukabwira ijuru uti ndumva nshaka gusenga kandi ijuru rikabyumva tukayabitsa njya nyabitsa rwose hari igihe mubwirane muri iki gihe ndumva wenda ntahangayitse kandi bijya bibaho bavandimwe ntabwo duhora duhangayitse burya igihe udahangayitse rero ujye umubwira uti ndumva ntahangayitse cyane amasengesho ngiye gukora nayo kugira ngo uyambikire igihe bizaba byakomeye azantabare kuko hari igihe bikomera burya no gusenga bikatunanira ibyo ngibyo mujye mubimenya abavandimwe ngiye ibyo mvuga ndabizi neza hari igihe kigera gusenga bikanga ibyo kandi ndabivuga abantu benshi bakabyumva hari abantu benshi cyane tugenda tuganira bagenda banyandikira bambwira bati rwose ndi muri sécheresse spirituelle niko bayita igihe cy'ubwumagare cyangwa se ubukakare bwa roho ni igihe uba wumva isengesho ritazamuka wajya no gusenga ukumva ari ukwinginga ukumva mbese ntabwo biryoshye gusenga icyo gihe bakita icya sécheresse spirituelle sécheresse bivuga ubwumagare ahantu humye ubwo rero ni ukuvuga ngo ubwo bwume bwa roho bubaho ukumva wapfa utaryohewe no gusenga iyo bimeze gutyo rero utungwa na yayandi wasenze ariko kandi ugakora ku buryo ya sécheresse utayitindamo kuko iyo uyitinzemo hari igihe uyigwamo ugasanga no kuzagaruka biragoye turacyakomeza rero gusoma bavandimwe
Mu isengesho rya Rozari mwatangiriye mu buto bwa Yezu mugeze mu gihe cye cyo mugera mu gihe cye cyo kwigisha ariko kandi noneho mugeze mu gihe cy'urupfu rwe. Igihe cy'urupfu ntikibura igihe cy'agahinda ntikikubere igihe cy'agahinda ahubwo kikubere igihe cyo gusesengura no gucengera mu mabanga y'Imana kuko uri busoke mu rupfu winjira mu izuka. Urupfu rero rwuzuzanya n'izuka ubwo ni ukuvuga ngo birakwiriye ko dupfa kugira ngo tuzuke. Urupfu rero rwa Yezu ni nk'urufunguzo rwinjira mu ikuzo kandi narakubwiye ngo igihe kizagera haze n'andi mibukiro menshi kuko amibukiro ni menshi rwose. Buri ntambwe yakagombye kuba ifite iyibukiro ryayo ariko icyo nkubwiye uyu munsi ni uko ugomba kwishimira ko Yezu yapfuye kuko iyo adapfa ntiyari kuzuka kandi ubuhanga bwe ntibwari kugaragara. Cyakora muri iyo nzira habayemo ibikomeye nabigusobanuriye mu ishapure y'ububabare nabigusobanuriye mu nzira y'umusaraba kandi n'ubu ndabigusobanuriye mu ibukiro rya mbere ry'ishavu. Ni ukuvuga ngo ni byinshi pe. Ibyo nakakubwiye ni byinshi ariko nzababwira ibijyanye n'ubwenge bwanyu kuko byinshi birenze ubwenge bwanyu mwebwe bana banjye. Iyo nguhishurira mbagira ngo bigufashe gusenga no gusingiza Imana ariko si byo byonyine hari n'ibindi umutwe wawe utabasha kwiyumvisha. Ubu benshi barajijwe kuko batazi ubucunguzi icyari cyo gucungura mwene muntu habayemo kwiyemeza gukomeye igihe yari arangaje imbere abaje kumufata Yuda wamugambaniye. Ntabwo Yezu yahise acira Yuda iteka kuko Yuda yari wowe nawe umugambanira ariko kandi abenshi bagambanira Yezu bicwa n'uko badashobora kugaruka ngo bamusabe imbabazi. Uyu munsi wibuke ko Bibiliya ivuga ko nta cyaha kitababarirwa naho yaba ari umutukutuku Imana ibasha kubihindura umweru de. Nawe ujye uvugira iyibukiro ujye uzirikana ku bantu bagwa ntibabyuke abenshi babitewe no kwiheba no kumva ko ibyo bakoze bidashobora kubabarirwa. Aha ngaho ujye ubazirikana kuko ni benshi abo ngabo baba bari kugenda mu murongo wa Yuda kuko Yuda yamaze kugambanira umwana w'Imana akagenda akiyahura. Nyamara abantu benshi baramugambanira nyagasani. Yakubwira icyo ushobora gukora ukagenda umusebya icyo gihe umugambanira. Abenshi ba Yezu rero babaye babandi ugenda ubwira nuko bagahaguruka bose banjamye Kristo bashaka kugira ngo bamurye. Maze Kristo aravuga ati ese murashaka nde? Bati turashaka Yezu w'i Nazareti. Arababwira ati ni jyewe. Bose basubira inyuma bikubita hasi. Impamvu batahaguye ngo bahahere nuko Yezu yarebye agasanga wa muhanda w'ubucungurwe ugomba guca muri abo bantu. Abirebye rero asanga ko nibahera hasi ntacyara bakoze kandi ko ryasengesha igihe yavugaga ati iyi nkongoro ince kure ko ryasengesho rye ryaba ariryo ribaye iryo ngiryo. Ni ukuvuga ngo abashubijwe isengesho rya Yezu aho kugira ngo hakorwe ugushaka kwa se ahubwo hari kuba hakozwe ugushaka kwa Yezu. Kandi nyamara yaravuze ati nihabe gukorwa gushaka kwanjye ahubwo habe uko gukorwa icyo wowe ushaka dawe. Nawe rero aravuga ati ntabwo byaba bibaye uko data ashaka
ahubwo byaba bibaye uko jyewe nshaka. Yararebye asangamo wowe, yararebye asangamo abavandimwe bawe, nuko arategeka ngo nibahaguruke. Kuko yabonaga bose bapfuye. Ngiyi impamvu ba basirikare baje kumwica, abategetse ngo bagume hasi aho ngaho, kuko nabo bari mu bagomba gucungurwa n'amaraso yari agiye kumenera muri iyo nzira y'ubucungurwe. Abaje gutera Kristo namwe uyu munsi mwibonemo, ntimukabyumve nk'inkuru yabereye hakurya ariko uyu munsi itabageraho. Ni mwebwe Yuda ninde? Ni wa muntu Yezu abwira ati kora iki ngicyo akanga ahubwo agaca inyuma akajya guca intege abagombaga kugikora. Akababwira ati ese mwebwe murabona nimukoresha ukuri tuzageza hehe? Wari Yuda ubivuga. Tugomba no gukoresha ikinyoma kugira ngo natwe turebe ko hari icyo twageraho. Akababuza gukoresha ukuri. Uwo nguwo ababaye Yuda, kuko atumye ya mbaga yose yanje amakristo maze ikamugota. Isuzume nawe urebe ko uyu munsi utari Yuda. Ese wa ntuca inyuma ngo ujye kubuza abantu gukora ugushaka kw'Imana? Ese unejejwe n'akaga kagwiriye umuvandimwe wawe kuko yakuvuze nabi cyangwa se yakugiriye nabi? Ntabwo ubaye Yuda. Namwe mujya mubaba Yuda. Yuda ntimukamutera ibuye kuko yagambaniye umwana w'Imana. Mwese murangambanira mu bikorwa byanyu bya buri munsi. Ariko icyo Nyagasani gusaba uyu munsi ni uko utaba nka Yuda, ahubwo mugomba kuba nka Petero wamaze kwihakana Yezu maze akagaruka akavuga ati mbabarira. Ubwo isake yari imaze kubika bwa gatatu, Petero yari yigaruye. Nawe rero wigira iherezo nk'irya Yuda, ahubwo gira iherezo nk'irya Petero. Kuko Petero ashushanya isakaramentu ry'imbabazi, naho Yuda agashushanya abantu bose bamara gucumura ku Mana bagahita bayihenuraho cyangwa biheba bavuga ko byarangiye. Ntimukihenure ku Mana. Yuda yamaze kugambana na Kristo, yaje arangaje imbere igitero cyari kije kumufata. Ese muri icyo gitero wowe ntiwari urimo? Aha ngaha ndashaka kukubwira ububi bwawe mwana w'umuntu kugira ngo wihane, kuko nawe wari urimo. Wari urimo pe, ndagira ngo nkumenyeshe uburyo wari urimo. Amagambo uvugana, amagambo atuma abantu barangamira Kristo cyangwa nagamije kumugambanira ngo bamwice. Ese ibikorwa ukora aho ukorera ese ni ibikorwa byamamaza Kristo cyangwa ni ibikorwa biyobowe na Yuda wamaze kugambanira Kristo? Benshi ndabamenyesha ko bazakorwaho n'akanwa kabo kuko bavuga amagambo adakwiriye. Nawe rero mu bashaka gufata Kristo none arakubuza akubwira kureka ingeso runaka wowe ukanga. Ikigufitiye umumaro ukacyanga. Mu by'ukuri nawe urarwanya Kristo. Bana banjye, mwumvise ko ari igihe kizabaho cya Antikriste. Uwo Antikriste azaba ari umuntu ugambiriye gutuma abantu bose bareka Kristo maze bakamurwanya
ahubwo aba mu mitima akaba mu mitima y'abasanzwe bamufite. Ntuzabe rero muri abo ngabo barwanya Kristo. Antikristo yatangiye gukora arakora, hari igihe kizagera agakora ku mugaragaro, ariko uyu munsi abo yatangiye kugenda yigisha abakuru mu byo batekerezaga mbasabye kuvuga rozari kugira ngo uburiganya bwa Antikristo butazakugeraho ukaba nka Yuda, kandi niyo bwakugeraho nk'uko Petero bwamugezeho akihakana Yezu, buzakuveho wicuze ibyaha wakoze. Muri iryo yibukiro mujye musabira abantu bose, kuko abantu bose barwanya Kristo. Mu by'ukuri bamurwanya mu buryo bunyuranye, ariko turi banyamurwanya Kristo niba tudakora ugushaka kwa Kristo. Ngusobanuriye abasirikare, ngusobanuriye Yuda, ndagusobanura n'abigishwa ba Yezu bageze aho bagasinzira bakareka kubana nawe. Abo ni babandi bagaragara nk'abasenga, ariko bageraho rukomeye bakihisha ntibashake gukomeza. Muri abo ngabo wowe nturimo? Reba igihe cyose wagendeye muri aba bavandimwe bagana mu rugendo, bari mu rugendo rugana mu ijuru. Reba ibyo Yezu yakubwiye byose, ariko ugera imbere y'aho rukomeye utereka icecekere ntiteranya, urasinziriye. Nyamara si igihe cyo gusinzira, ubwo ni igihe cyo kuba maso ngo musenge. Mutagwa mu bishuko, ni igihe cyo kuba maso ngo musenge, mutagwa mu bishuko. Ntukabe Antikristo, ahubwo ube umuhamya wamamaza izuka rya Kristo, wamamaza ubuzima bwa Kristo. Nugera kuri iyibukiro ujye usabira abantu bose b'abanyabwoba, abantu bose batsindwa, abantu bose basubizwa inyuma n'ibigeragezo, ujye ubibuka kandi uzirikane abantu badasenga by'ukuri, abantu badashikamye mu isengesho. Narakubwiye ngo nzagusobanurira rozari wumve uburemere bwayo. Iyo uvuze iryo yibukiro rimwe uba uzirikanye ibyo byose nkubwiye, kandi urabona ko mbikubwiye iminota irenga icumi. Ni ukuvuga ngo iyo uvuze ngo Yezu asambira mu murima wa Getsemani, buryo uba uvuze abo bose. Ntabwo wajya kubisobanukirwa, ariko niko bimeze. Kuvuga ngo Yezu asambira mu murima wa Getsemani, abamarayika bagutoreye, bagutereye, maze nawe ukikiza. Iyo ni musaba yo kwihanga, yo kwanga ibyaha. Ibyaha urabyangira iki? Ni uko bituma wowe uhinduka, ukaba nuko dusubiremo. Ibyo byaha urabyangira iki? Ni uko bituma ari wowe uhita uhindukira ukaba umwicanyi, ukica Kristo. Wajya uvuga ngo dusabe inema yo kwanga ibyaha, kuko ibyaha byanyu nibyo byamugambaniye. Ariko kandi ntiwasobanukirwa ukuntu iyo nema uyisaba buri gihe kandi buri gihe. Ndagusobanuriye ariko kandi usaba inema unayisabira abandi. Ngaya magambo Nyagasani Yezu yatubwiye rero n'umubyeyi Bikira Mariya batuganiriza kuri aya mibukiro. Ndahamya ko twaryumvise neza iri ibukiro rya mbere mu mibukiro y'ishavu, tukaba tugenda dusoma. Muzajya munyihanganira gusoma, ntabwo biba
byoroshye nubwo ari nge wabyanditse mbibwirwa ariko ntago biri guturuka mu mutwe wanjye ubwo ndi kubireba ku rupapuro ubwo rero aho nasoma mukumva ntegwanze tuzajya tubyihanganira tugira amahoro ya Kristo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amena.